Ubushakashatsi bwamurikiwe abanyarwanda baba mu mahanga bari bitabiriye inama ya 17 y'igihugu y'umushyikirano mu cyumweru gishize burasesengura imiterere y'ihakana n'ipfobya bya jenoside yakorewe abatutsi bibera mu mahanga n'ingamba zikwiye gufatwa mu guhangana n'iki kibazo. Abanyarwanda baba muri diaspora mu byifuzo bagaragaza humvikanamo kongera imbaraga mu nyigisho zibagenerwa. Hari nk'ikintu cyanditswe se hari ubuvugizi bushaka gukorwa ese hari umuyoboro twanyuraho kugira ngo dukontakte direct senerje kugira ngo niba tugiye gusubiza cyangwa tugiye kwandika ikivuguruza icyanditswe twandika ibintu bifatika cyangwa bifite ireme. Byegise kuba ko mwajya muza mukadusura mukatwigisha kuri gahunda ya Ndi Umunyarwanda ariko umuntu agiye kwitegereza asanga hari ibihugu bikeya mu mushobora kuba mwarageze mu gishi gahunda kumva gahunda muje mukayidusangiza hari ikintu yahindura cyane ku myumvire y'abanyarwanda bakiri hanze bagifite ibitekerezo by'amacakubiri no guhakana jenoside yakorewe abatutsi. Ku bushakashatsi rero burebana na jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda byarushaho kuba byiza gutangazwa mu buryo bwose bushoboka kugira ngo abashakashatsi bashaka kwandika cyangwa kuvuga cyangwa se kwigisha jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda babibone mu buryo bworoheje. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside Dr. Jean Damascene Bizimana avuga ko hazakomeza imikoranire myiza na diaspora mu kumenyekanisha amakuru no guhangana n'abapfobya n'abahakana Jenoside yakorewe abatutsi. Diaspora rwose twakuzuzanya aho mu diaspora ikeneye amakuru tukajya tuyabaha yewe wanavuze uburyo bwo kubafasha gusoma inyandiko yo gusubiza ibinyamakuru runaka ibyo mwayitwoherereza kuri adresse nababwiye ku rwego rwa CNG turayisoma tugasubiza. Iyo strategy igaragara ko abanegasiyonisi bakoresha namwe abari mu rwego rwa diaspora mudufashe kumushingiye ku nyandiko tuba twakoze kuzimenyekanisha. Perezida wa Sena Dr. Yamuremye Auguste yavuze ko ubushakashatsi buzafasha abagize diaspora guteza imbere ubumwe bw'abanyarwanda bukaba n'intwaro yo kurwanya umugambi wa jenoside. Ubushakashatsi rero ni kimwe mu byakubakirwaho ibikorwa byanyu nk'umuryango w'abanyarwanda batuye mu mahanga mu nshingano yo gukomeza gushyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda no kurwanya umugambi wa jenoside ugeze nk'uko mubizi mu cyiciro cyo guhagana no gupfobya. Ubu bushakashatsi bwamurikiwe abanyarwanda baba mu mahanga bwari bwaratangajwe na Sena ku itariki ya 3/2019 ubwo manda ya 2 ya Sena yari isigaje ibyumweru 2 ngo isoze. Ubu bushakashatsi kandi buje bukurikira ubundi bwakozwe mu 2006 bukaba bwarasesenguraga uko ingengabitekerezo ya jenoside ihagaze mu Rwanda. John Bicamumpaka, Televiziyo Rwanda, i Kigali.